Yes, ndagira ngo twihuse cyane tudatinze na none tubashe kurebera hamwe izi breaking news mu by'ukuri na makuru mashya kandi hutirwa cyane ngira ngo tubashe kwa twagarukaho. Nubundi rero ni inkuru ikomeshwe n'inagaruka cyane n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye byano mu gihugu cy'u Rwanda dore ko ari nayo nkuru nubundi ngira ngo tubashe kwa twirebera hamwe mu buryo burambuye. Nubundi navuga ko ari inkuru nziza cyane kuri uyu mwana ukomeshwe n'inagaruka cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye zano mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu nguyu na wundi ni Manishimwe Gilbert wahariya mu karere ka Nyaruguru akomeshwe n'inagaruka cyane mu binyamakuru bigiye bitandukanye ndetse no kumbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. N'umwana ufite impano idasanzwe ndetse akomeje kugenda aba virusi kumbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye kuko ari we mwana ukomeje kugenda anagarukwa cyane n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye ndetse ibinyamakuru byinshi bikomeje kugenda bimukoresha ibiganiro bigiye bitandukanye. N'umwana navuga ko afite impano yo gusesengura umupira w'amaguru ngira ngo rero niba ukurikira siporo hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se ugakurikira amakuru y'imikino haba hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ayi Burayi ngira ngo uyu mwana wamaze kuba wamumenya. Uyu mwana akomeje kugenda yigarurira imitima y'abantu benshi n'abagiye atandukanye akomeje kugenda akora udushya tugiye dutandukanye gusa none ahangaha ndagira ngo tubashe kuba twarebera hamwe. Navuga ko amaze kuba yahabwa inkunga idasanzwe ndetse abashije kuba yahabwa ikintu gikomeye cyane na nyakubahwa Perezida Paul Kagame nibyo ngira ngo tubashe kuba twabirebera hamwe gatanu kuri gatanu mu buryo burambuye. So guys ngicyo ngusaba rero niba rugambirwe zanga kuri icano yacu ikintu cya mbere ndagusaba n'ubundi ni ukonega amatwi ndetse ugakana no kuri subscribe nabwo bigoye n'ukureba ngo munsi ya video urabona hano hari akabuto kumweru kanditseho akajambo subscribe yebwa kongwa kugakandaho inshuro yonyine gusa urahita ubona tundi tujambo tutatu turi utuntu twutuzogera emeza kuko hejuru ubundi gihe cyose tuzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe uzajya ukibona mu bambere ndetse tuzarushaho no kugituwa na gatanu kuri gatanu mu makuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza bigiye bitandukanye twe twe kugezaho umunsi ku munsi. N'ubundi niba amaze gukanda subscribe rero njye nkwaho ikaze muri izi breaking news cyangwa se aya makuru yacu mu buryo burambuye. Bamwita Manishimwe Gilbert ni umwana ukomoka mu karere ka Nyaruguru. Ni umwana ukomeje kugenda akora amateka adasanzwe hano mu mujyi wa Kigali. Uyu mwana yamenyekanye nyuma yuko n'ubundi umunyamakuru Faustino abashije kuba yamumenya abasha ko yamukoresha ikiganiro. Ubundi uyu mwana atangira kugenda asurwa n'abanyamakuru b'imikino bagiye batandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Navuga ko umwe mu banyamakuru b'imikino bagiye kuba bamusura hariya mu karere ka Nyaruguru ari umunyamakuru umaze kumenyerwa cyane ndetse na umaze kuba yakora izina rikomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda uzwi izina rya Rugaju Rigani. Uyu munyamakuru yaje kuba yamusurira mu karere ka Nyaruguru ndetse abasha kuba yagera ku babyeyi be abasha kuba yabaganiriza ndetse abasha kuba yababaza n'uburyo uyu mwana abayeho mu buzima busanzwe. Uyu mwana rero akimara kuganira na Rugaju Rigani navuga ko ibintu byahise bihinduka cyangwa se ubuzima bwe n'ubundi bwatangiye kugenda bugenda neza cyane dore ko Rugaju Rigani n'ubundi yahise amuzamura mu mujyi wa Kigali abasha kuba yamuhereza n'ikiganiro kuri Radio Rwanda. Uyu mwana navuga ko yakoze amateka adasanzwe abasha kuba yasesengura umukino cyangwa se amakuru y'imikino mu buryo budasanzwe bituma n'ubundi abashe kuba yakigarurira imitima y'abaturage benshi cyane bagiye batandukanye by'umwihariko n'ubundi abakunzi b'amakuru y'amakuru y'imikino cyangwa se urubuga rw'imikino ndetse bakunda n'umupira w'amaguru hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo. Kuri ubu ngubu navuga ko uyu mwana rero yaje kugira amahirwe adasanzwe aho yaje guhabwa inkunga zigiye zitandukanye ndetse akabasha no kuba yagira gucya agahabwa noneho inkunga navuga ko iruta izindi zose yarakomeje kugenda ahabwa n'abanyamakuru bagiye batandukanye. Nibyo ngira ngo tubashe kuba twabirebera hamwe gatanu kuri gatanu mu buryo burambuye. Uyu mwana ukomeje kugenda rwose akora ibidasanzwe ndetse akaba akomeje kugenda agaragaza ubuhanga budasanzwe dore ko hari n'abanyamakuru bamaze kuba bagira ubwoba mu buryo bukomeye cyane dore ko mu kiganiro n'ubundi cyatambutse kuri Radio Rwanda cyagaragaje ko rwose uyu mwana n'ubundi bitewe n'ubuhanga afite agiye kuba yahabwa akazi muri Arabia cyangwa se ku kinyamakuru cya Radio Rwanda n'ubundi ni kinyamakuru cy'igihugu cy'u Rwanda aho n'ubundi bari kuvuga ko agiye kuba yahabwa akazi ko kuba yagira gucya n'ubundi akazajya avuga amakuru y'imikino hari kuri Radio Rwanda cyangwa se akazajya asesengura urubuga rw'imikino kuri Radio Rwanda. Kuri ubu ngubu rero navuga ko amahirwe noneho uyu mwana agize adasanzwe dore kunya kuba Perezida Paul Kagame akimara nawe kuba yabona ibi bintu uyu mwana amaze kuba yakora ndetse akabasha kuba yareba n'uburyo nawe akunda umupira w'amaguru yavuze ko rwose uyu mwana agomba kuba yahabwa inkunga zikomeye cyane ndetse akabasha no kuba yahabwa akazi muri Arabia igihe cyose aba amaze gusoza amasomo ye akazajya agira gucya nawe akabasha kuba yakerekeza ara kuri Radio Rwanda akabasha kuba yasesengura amakuru. Navuga ko ariyo nkuru rero ikomeje kugenda inagaruka cyane n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye bakomeje kugenda bandika ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye dore ko uyu mwana we yamaze kuba yakora amateka adasanzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda bitewe n'ubuhanga budasanzwe. Ngira ngo niba waramaze kuba wamwumva cyangwa se ukabasha kuba wakurikira ibiganiro bye uburyo agenda asesengura nyine amakuru y'imikino ngira ngo nawe wabashije kuba wakumva ko n'ubundi ari umwana ufite ubuhanga
ubuhanga budasanzwe ndetse ukurikirana ibintu by'amakuru y'imikino cyangwa se bya siporo mu buryo navuga ko buri hejuru cyane. Nimubwiye kandi ibikomeshwe ndabitungura abantu bekene bagiye batandukanye ari uko uyu mwana akarere akomokamo cyangwa se ahantu akomoka ari ahantu hicyaro cyane ku buryo kugira ngo ubashe kuwabona kuri televiziyo ari ibintu bigoranye cyane, kuko uyu mwana byibuze we asobanura ko byibuze kuba agira gucya agasesengura aya makuru y'imikino by'umwihariko akunze kuba yakurikirana radio ndetse akabasha kuba yakurikirana n'abandi banyamakuru bagiye batandukanye by'umwihariko nyine bavuga amakuru y'imikino cyangwa se bavuga urubuga rw'imikino, ubundi akabasha kuba yakumva uburyo barimo kugenda basesengura ndetse akabasha nawe kuba yabagenderaho ndetse nawe akabasha kuba byatuma n'ubundi akomeza kugenda yiyongera ubuhanga budasanzwe akunda cyangwa se agaragaza n'ubundi mu gusesengura amakuru y'imikino. Kuri ubu ngubu rero uyu mwana akomeza kugenda avuga ko n'ubundi akunda ikipe imwe hano mu gihugu cy'u Rwanda ariyo kipe ya Rayon Sports, akaba ari ikipe n'ubundi uyu mwana avuga ko ariyo kipe afana ndetse akavuga ko n'ubundi ari ikipe akunda cyane. Aho kuri ubu ngubu rero navuga ko n'ubundi ariyo yatumye uyu mwana akomeza kugenda akora ibikorwa bigiye bitandukanye ndetse abasha kuba yakunda siporo mu buryo bukomeye cyane kugeza ubwo kuri ubu ngubu n'ubundi akomeje kugenda akundwa cyane n'abanyamakuru bagiye batandukanye. Kuri ubu ngubu ngaba navuga ko rero akimara kugira amahirwe n'ubundi yo kuba yasurwa n'abanyamakuru bagiye batandukanye n'ubundi bo bahise bagira gutya babasha kuba baganiriza ababyeyi be, ubundi abanyamakuru bamuzamura hada mu mugi wa Kigali aho kuri ubu ngubu n'ubundi ari mu mugi wa Kigali ndetse kuri ubu ngubu ngaba navuga ko ibintu noneho byamaze kuba byiza cyane kuri uyu mwana kuko yamaze kuba yasabirwa kuba agomba kuba yajya atangaza cyangwa se avuga amakuru y'imikino hariya kuri Arabia cyangwa se kuri Radio Rwanda radio y'igihugu cy'u Rwanda. Navuga ko ari ibintu bidasanzwe ndetse navuga ko rwose uyu mwana yakomeje kugenda agaragaza ubuhanga budasanzwe ari nabyo bikomeje kugenda bituma n'ubundi akomeza kugenda agirirwa icyizere n'abanyamakuru bagiye batandukanye. Bamwe bagize ubwoba bavuga ko rwose uyu mwana ashobora kuba yabakura ku mugati bitewe n'ubuhanga budasanzwe n'ubundi we yifitiye mu kuba yasesengura umupira w'amaguru cyangwa se amakuru y'imikino agiye tandukanye. Nibyinshi bikomeje kugenda bigarukwa n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye, ni nabyo natwe turakomeza kugenda dukurikirana gatanu kuri gatanu mu buryo burambuye uko turagenda tubona amakuru agiye atandukanye. Gusa icyo tugusaba n'ubundi nta nubwo kigoye, niba ari ubwa mbere ugeze ahangaha nakubwiye ngo cyangwa se niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel yacu nagusabye gukanda kuri subscribe, nabwo bigoye no kureba ngo munsi ya video urabona ahantu hari akabuto k'umweru kanditseho akajambo subscribe.